Mvugisha, mvugisha, dore ubutware ni ubwawe. Uje databuja, ndakumva databuja, ubutware ni ubwawe, ubutunzi ni ubwawe. Agakapu bakavanyemo igikapu cyari kirimo amafaranga, ihembe sindibonye. Yikubise hasi wanjye yikubita hasi, undi arangara agafungura akuramo iryo hembe, ahita amukubita umugeri ngo uzongere unyibesha, ati wanyibye mu modoka. Bageze hano babiri. Nimukibe, nimukibe. Nibakibe. Yaribye iki? Yaribye ibiki? Nibakibe. Uzongere kwiba uzambona. Nibakibe, nibakibe. Yanyibiye mu modoka kare. Wa mugabo aciyeho. Atari leta, kameramani avuye, atari ibyo bashaka gushyira ku ma YouTube nyine. Bageze hano babiri. Ariko yibye. Yibye nde se umuntu ko nta batamubonye? Yibye mu isoko se? Yibye mu isoko. Ni umuntu atwaye igikapu kivuyemo ahangaha muri aka gakapu. Kandi nari ngakeneye nanjye mbese ngafashe. None se hanyuma byarangiye gute nyine? Mbwira uko byagenze. Yamufatiye mu isoko ari kumwiba? We inkuru uko imeze, yibye umugabo amuteje ihembe, sanze umugabo umugore yunamye hasi. Arimo kugaragurika. Arimo kugaragurika. Aka gakapu uko kareba niko kavuyemo icyo gikapu cy'uwo mugabo. Ibyo bintu mwabibonye koko? Amafaranga rero. Bakavanyemo igikapu. Hari ikindi agakapu bakavanyemo igikapu cyari kirimo amafaranga, ihembe sindibonye, ariko mbonye umuntu yitura hasi arapfukama. Kandi uriya mukobwa nawe wamubonye, yari mwiza, yari mwiza. Umukobwa asanzwe ari igisambo hano mu isoko. Ariko ni ukuri aka kantu mfite niko kavuyemo icyo gikapu cy'uriya mugabo. Cyakoze uriya ni umushi, cyari ari umushi. Nawe mwabibonyera? Akuyemo ihembe. Njyewe ndashaka umuntu wabibonye neza. Njye nari muri ruhande. Uri mu ruhande. Yaje yakoze ibyo, byagenze gute? Tubwire niba ari mu Yari ruhande. afite agafuka kano kanzarwaye. Naka nijya ugafite. Yikubise hasi wanjye yikubita hasi, undi arangara agafungura akuramo iryo hembe, ahita amukubita umugeri ngo uzongere unyibesha, ati wanyibye mu modoka. Niko byagenze? Ngo yamwibye mu modoka. None we aravuze ati ubundi we aravuze ati wowe ubwawe, ati ubundi we ati muntabare, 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 ati muntabare, ati igihe bwanjye aratize, ati muntabare, ati n'iby'umuntu, n'iby'umuntu, ati n'iby'umuntu, n'iby'umuntu, undi ati wowe. Njyewe ndashaka umuntu aruhari neza adusobanurire ukuntu byagenze. Umuntu aruhari neza. Umuntu aruhari. Uwo muntu amufasha ari hehe? Uwo muntu amufasha ari hehe? Yagiye. Ako ni umuhanga. Nyuma y'iminota mikeya, nk'uko mwabonye amashusho mumaze kureba, twagerageje gukurikirana na Dr Kigoma, tumusaba ko yaduha ikiganiro kugira ngo amenyeshe neza Abanyarwanda ese izi mbaraga akoresha azikura he. Okay, nitwa Dogiteri Kigoma, nkaba ndi umuvuzi gakondo, nkaba ndi umunyagisaka, ariko. Ikintu nzirana nacyo, njye nzirana n'igisambo, nzirana n'umuntu wambura cyane, nkazirana n'umuntu usambana cyane, umuntu uhemuka cyane nzirana nawe. Biriya mubonye, njye naje nje mu modoka, nari nje mu isoko nje gushaka udukweto tw'abana, nturutse Nyabugogo nateze coaster, ndangije noneho igikapu cyanjye cya ruhande rwanjye, agatotsi karamfata. Kamfashe rero, igihe ngeze aho ngera ngo abagarukira ku Kimisagara, mba ndikanguye, ndebye iruhande rwanjye igikapu ndakibura. Maze kukibura, ndavuga ku mutima wese: se ubundi umuntu unyibye arihimye? Ndigendera njya mu isoko. Maze kujya mu isoko, nimba afite abavandimwe, ntabwo atari ko banyibye, ngo barambwira ngo nimba uri umuhanga koko garagaza uwo muntu wakwibye. Mu minota nka 20 ishanga 30 nibwo nagiye kubona, mbona umukobwa aje yasaze, yabaye nk'umusazi, yafashe igikapu cyanjye agishyira mu mufuka. Nabisigiwe n'ababyeyi banjye. Nabisigiwe n'ababyeyi banjye. Njye ndi umuvuzi gakondo, ntabwo ndi umupfumu. Ni njye mwumva ugaruza ibintu byibwe ku bitoki he hose. Abagore bafatana basambana ni njyewe urimo babariza, ni njye dogiteri Kigoma. Ku muti wa kinyarwanda, nkoresha umuti wa kinyarwanda. Mpamagara kuri telefone, aho ari hose ngenda hagera. Nta mperutse na Zambia, na corona yaje ndi Zambia. Ngiye kuvura, n'ubwo mperutse mu Bushinwa, n'ubu mperutse Mozambique. Aba Nigeria barankunda cyane, buri gihe barantegera, nta gihe na kimwe ntajyayo, buri munsi njyayo. Igisambo cyambabaje cyane, yanyibye, abaye nk'uwa kabiri mu gihugu nyibye. Njye nta muntu ujya unyibanga njya mpeze. We yafashe igikapu cyanjye nsinziriye, ava mu modoka mbere aragenda. Noneho ikintu cyaje kunshimisha ni uko ahantu niteguye kujya ariho yansanze. Ngiye kubona numva umuntu yasaze, abantu barahurura, mwabibonaga, barahurura cyane, afite inzoka mu kanwa, afite inzoka mu ntoki, ngo abonye inzoka, abonye inzoka. Iyo nzoka uko yayibonye rero, yakoze mu gikapu azi ko agiye kureba ibirimo byibwe. Igihe yagiye kureba ibirimo yibye, akubita n'inzoka ayifata mu ntoki. Uko byagenze ubwo rero, mbona abantu bahuruye, barahamagara gutya na gutya. Bitewe n'umuti wanjye ukuntu uba unkorera mu mubiri, nahise menya ahantu ari. Njye nta muntu ujya unyiba njyewe. Okay, njye ndagufasha. Ikintu cya mbere ugomba kwirinda, nimba umuntu akwibye, ujye wirinda umuntu uguhumuriza ngo akugurire akantu, kuko ushobora gusanga yakuguriye akantu, yagurishije bya bintu yakwibye, akaguramo akantu, bigamuta upfuye. Ikarume umpamagare wikarume. Okay, ikiriho rero, urashaka imbaraga zanjye zo nkoresha, urazishaka cyangwa nkwereke icyo nkukorera n'iyo kamera uyiveho? Kandi mpamagara ababyeyi tuvugane. Okay. Databuja, mama Kabibanje, egera umugore mwiza wa Tanzania, Kigoma kwa Nyirakigaza, kuri Tanganyika i Burundi, kuri ari Burundi. Nagira ngo nimba bishoboka mumvugishe, ndebe ko hari icyo nabafasha, kuko ndabona bari kumbaza byinshi, ndagira ngo basobanurire. Uje databuja, ndakumva databuja, ubutware ni ubwawe, ubutunzi ni ubwawe. Nagira ngo umvugishe ibyo mama Kabibanje, egera umugore mwiza wa Tanzania, Kigoma kwa Nyirakigaza. Mvugisha ndebe icyo gukora, mvugisha. Mvugisha, dore ubutware ni ubwawe, mvugisha. Mwaba bagiye guteguza neza kugira ngo tubavugishe. Mama Kabibanje, egera umugore mwiza wa Tanzania, Kigoma kwa Nyirakigaza, kuri Tanganyika Urundi, kuri ari Burundi. Nagira ngo utuvugishe, nimba bishoboka ugire icyo watubwira wakoreye uriya muntu. Yego databuja, ubutware ni ubwawe, dore naguhaye nyamasamuro. Samura databuja, samura. Ntabwo washimye ngo ushakire indi? Samura, samura databuja, urebe icyo wamfasha, kuko n'ubundi nagushimiye kuko wamfashije banyibye. Yego databuja. Yego databuja. Yego databuja. Yego. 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 Yego databuja. Yego. Yego data. Yego databuja, ngaho ujya iwawe utuze neza. Ikindi ndakukubwira, njyewe mfite ubuhanga bwanjye bwihariye mu kazi nkora, ngenda ndayoborwa. Sinshobora gufata ikintu cy'umuntu ngo nyifate nyishyire mu ntoki mu byo twasezeranye bitabayeho. Icyo gukora ntago kubijyanye byo gufata ikintu cy'umuntu ugatwara gutyo biri mu mupango, nyine ntago nyikunda. Ugomba kumpa ibyaro uko ibyo twasezeranye byagize ibiki byarangiye. Nimba barakuroze paka hadi, sinshobora kukuvura ntarakwereka umuntu ukoroga ngo aza gusaba imbabazi akubwira icyo akuzisa. Wewe ni wowe uza kugusaba imbabazi. Okay, icyo mbwira abanyarwanda, ntibirirwa babariza ngo undi Kigoma ninjye Kigoma. Hari abantu benshi banyiyitirira. Uko ndeba mu maso ndebe, hamagara 0788 35 42 87, cyangwa uhamagare 0788 34 43 91. Izo nizo nomero zibasha kubonekaho. Yaba ndi hanze y'igihugu, ukoresha WhatsApp zanjye zose zirakora. Uhamagara ibyo wumva, inomero wumva ushoboye muri iyo ngiyo umpamagare tuvugane, cyangwa unyandikire kuri WhatsApp ndi hanze y'igihugu, kuko nkunda kujya hanze y'igihugu cyane. No mu Bushinwa njye nkabafasha. Cyane cyane hari nk'abakobwa baba baragumiwe, ugasanga umukobwa afite imyaka 30, arambagizwa, ari mwiza, ateye neza, dore ko u Rwanda dufite abakobwa beza, ugasanga ntabona umugabo. Nimba ushobora kuba barakuzinze, ve tugusuzume turebe yuko koko ibyo uvuga ari ukuri. Njye sinshobora kwemeza 100% yuko wenda waba barakuroze, mbimenya ari uko twagusuzumye. Zirana n'ibisambo cyane. Reba nk'uriya mukobwa unyibye arampimukiye cyane. We yari azi ko yibwe kwa kundi yibwa, kuko wumvishe ukuntu yavuze ngo nibye benshi, ariko uyu nguyu arancanze. Umuntu wibwa wese nampamagaye tuvugane, haba ku matungo, haba ku nka, haba mu rutoki, haba hehe. Ibintu nagiye nkora mu gihugu hose murabibona, umugore n'umugabo bafatanya basambana mwarabibonye. Hari ibyabereye i Kayonza, hari ibyabereye hano Shajemu niho natangiriye akazi, hari ibyabereye Karama, hari n'ibyo nakoreye muri Kenya Nairobi, ninjye wabikoze. Ugasanga umuntu, ikintu kimbabaza ni ikintu kimwe, kuba wumvikanye n'umuntu ibyo musezerana yarangiza kuguhemukira, nicyo kintu kimbabaza. Okay, unshakisha wese ni 0788 35 42 87. Indi nanone ni 0788 34 43 91. Banyita Dogiteri Kigoma. Hari abantu benshi bari kunyitirira, banza umpamagare umvugishe, cyangwa ujye kuri YouTube wandikaho Dogiteri Kigoma. Nujya kuri YouTube ukandikaho Dogiteri Kigoma urambona. Ubone nomero yanjye ziriho, we kuri guhamagara undi hirya, kuko hari abanyitirira bari kuzengereza abantu bakabarira ibyabo ku busa. Bageze hano.